iyo modoka bavuga yihawe na bishopu kitonga wa wundi wa wundi nyir'i cac ashumbishije urusengero buriya araragiye ntabwo urusengero ari urwe yabayeho nk'abandi bose basenga nk'ubw'uburavati ubwo ni inama ya ya kitonga yego yego bavuga jesiti familiya avugagaho amarozi yego baturage ajya gusengera kwa rugagi rugagi amwemerera amadorari magana atatu batyarafite intebe naramwiboneraa bat yariafite intebe inyuma ya rugagi bahi si umuririmbyi wo kwa rugagi smuterura ibiseke ngo agye guturishauihsmuririmbysidiie e, wakorari iimba yarafite intebe inyuma ya bishop rugage <laughs> yari ayifite nayo yari ayifite rwose bade mbego aho ngaho ariko bivugwa ko azamuye imbaraga yo kugira ngo jesiti famiri igire kamubake bade nibwo yateruye ikiganiro cyo kuvuga ibibi bya rugagi uburyo akorana n'imbaraga za ziri satanike uburyo akorana n'abapfumu bikaba bivugwa ko na bade ubwe bajyanaga na rugagi muri za musanze tuzeye noneho rugagiwe ejo bundi yatwibwiriye ko hariho n'abanyamakuru mu rwanda bamutera ubwoba bamusaba iki amafaranga ati atiduhereza amafaranga cyangwa tuvuge ibinibi binibi nibi nabo akagira gute akayabimu twikomereze ibyo rero byasanga ari ishyize mu nyurabwenge sinzi niba sikovu yari muri ako gacu ariko nawe wamushyira kubera iki bundi isa iriya nkuru yo kuvuga ko atakoze urusengero yari gufashe iki Tuvuga ko yari mu nkundara yindi yo gufunga insengero ubundi siko biba ko rugagi yagombaga aya mafaranga miliyoni magana abiri mirongo inani yagombaga gushingamo urusengero abwirwa n'iki bigeti y'urusengero rwa rugagi niba wari bishopu nawe ntiyaripfa ijuru ijuru ntuzarigeramo n'utaza kunsaba imbabazi ariko se bishopu ni wowe utanga ijuru ni wowe urigena cyangwa itabobo ni wowe ucyandika mufite wino yacyo ntabwo ari ugusuzugura n'umwuka wawe ni wera n'amavuta pe ariko se atendensi lisite yo mu ijoro ni wowe uyikora kweshoni maka iyi nkuru ya burusimerizi uzikizamo murungisabe na emmy hazamo emi cyane na murungisabe ni ukuvuga ngo murungi bya brusi merod ubundi n'uburyo nyizeremurahony nyihera iyi nkuru irimo Jarasi uh, irimo sabe irimo Emi irimo n'abaproduse ba eh aioplo nawayirimo naba tibrown sha akomanugaese kuki abayijemo benshi na Muri muri kibumboae hano bavuga ngo mu kinyarwanda ngo wakirigiswe na benshi ntamenye uwo amusekeje gasarodiye ari ntabwo yamenye uwo amusekeje ahubwo yarebyemo iki bigi fishi ntibihere jose ntidaporomora ngo n'ubwo ngo wibye indirimbo ya bruce meridi nawe bizatuma atama korabo ikiganiro cya bruce meridi we uzarinda upfa utakibonye yesire kurangira imbasuzi ndetse mbifurize gukomeza kugwa neza mbabwira ngo dukomeze dusenke cyane kubera ko ibihe tuba tugezemo n'amatariki nabyo ubwabyo ntabwo biba byoroshye cyane ngenitwa muhire jasoni ndikumwe na areberite imbere yanjye mwifuriza ikaze nubwo ari kuri televiziyo ye mubwira ngo umeze fureshi aha turaho turashima imana ntabwo nshyira iyo wambaye trinete wishokoje gutyo ntihana nita mvuga atari kundi uyu mugabo imana yamurebeye mu biribwa akaba afite nk'ahantu yaba ayobora runaka aho bo bizaza bizaza rero bizaza niba tubona biyo ridashipu kapasiti nawe neva kno bizaza kabisa neza ndashima imana muhi tukayarukana agakira aha twayirukana gake tuba tuganira ese duhuza na yo muri shopizi tukaza mu biki aho twese twari kimwihita ntabwo ari matico niyo makuru ya interinimenti ntabwo aba ari amatiku ariko tuba dukwiye kubivuga ko n'ibyo bintu nibyo dukora ntabwo ari matico niyo makuru ya shopizi ntabwo twajya kubaho nk'ubu tubishoboka niho bitandukanira n'amakuru ya finance ya ekonomi ya politiki aya makuru ngibinanamba bazi y'uwihita matico

Imano cyangwa se uburyo wenda wazivuga kugira ngo abantu dusobanuke kuba bakunze neza ko nawe umuntu wenda muri shopu isi utari umwana mutoya ufite byinshi uzi ufite byinshi wabonye ndetse n'abantu benshi bamwe muri bo urabazi cyane uyu munsi hari inkuru cyangwa se hari isaga y'uwitwa mutesikovi uhagarariye ikiyamakuru cyitwa mama Gasabo ndetse hakazaho n'uwitwa bishopu rugagi inosa nawe ukuriye itorero rya ridemu cyacu inkuru bayumvise gute iyi nkuru ni nziza nyine niba twari dukeneye ko rugagi aza mu itangazamakuru agaruka kuko iyo ugiye inyuma nka rugagi ngewe nteruka uribuka tugaruke inyuma gatoya muri ridimu di gosipo caci abacungu yego muri muvumenti yayo ubwo yahereye hano kwa mutwe akazamuka kwa rubangura akazana tivi seveni ya televiziyo ye akazana ibyo byose akava hakaza inkundura yo gufunga insengero agasengera serena nyuma ya serena akavaho akajya hanze yego rugagi ni umuntu wagerageje kugira imfuwekisi ku basitari nyinshi ni ukuvuga ngo yagerageje kuza mu murongo wo kuva abana n'abasitari ibingibi abapasitari benshi barabikora cyane nuriya mupasitiri wo muri nigeria witwa Joshua t Joshua b joshuwa t joshuwa uriya joshuwa tibi joshuwa yasite tibi joshuwa nawe ni umuntu wakoranye n'abasitari igihe kinini iri yo iri umusitari kandi mu bintu bya bya gosipo nko muri afurika muri afurika rwose gosipo ni ikintu gihabwa agaciro cyane cyane rwose ku buryo rero iyo ubanye n'abasitari biramukorera urugero sutanirike yego buriya nawe ni umuntu ubana n'abasitari cyane abantu b'abasitari babandi benshi barasengerayo ibyo rero bimuha imfurwense urumva niba umusitari runaka ngo uyu munsi ndasengera kwa bishopu rugake kandi umusitari buriya aba ari imfurwensa ni ukuvuga ngo ikintu akoze kigira impagiti yaba iri negativu na pozitivu urugero naguha uri bukwenda nk'iyi muvumenti zo muri kenya banuze ba eriko ubundi barapositinga ngo ati ku wa kane saa mbiri tuzigaragambye ibyo gusa nabi positingi bagahita bajyayo agasanga haruzuye so bivuze iki bivuze icyo aba bapasitari bacu baba bazi kureba kure bakavuga ati reka nkoresha abasitari kugira ngo abayoboke yego iyo muvumenti ibaho habaho n'ibintu byo gutanga ibiryo buri saa sita kandi nyarugenge urabizi ibiryo birahenze rero yagize n'ako kantu ko kuvuga ati urajya gusenga baguhe n'ibiryo aho ntana kwicara mpaka ubwo nategeze aya masaha akanagera cyane ibyo byavuyeho bivaho nabyo bagiraga n'isaha yo kuremerana bakaremera umuntu bakamuremera amafaranga hari bagize hari na seguma bavuga ngo bagiye kuremera umuntu bakajya bazana ngo jugunya ubukene bwawe aho ngaho nari rimari ndi gusenga nagiyeyo ntagewe nasengeye kwa rugagi nezerewe ko warariye banaremera n'umuntu uhari oya kuremera aho bari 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 kuri kariya kavidewo kacara cyane bavuga ngo jugunya ubukene bwawe jugunya ubukene bwawe jugunya ubukene bwawe hano nari impare mu matera ari nimugoroba aho ngaho noneho hari n'abantu bari bagiye bituma bizeye abazungu za eyateli bari bagiye baremera rugagi kandi mwibuke ko rugagi yabaye umuntu ushinzwe kuremera abantu muri nyarugenge ni ukuvuga ngo mu mujyi wa kigali hari uburyo ba insengero zari zishinza zafataga ni nka kominote y'abantu baba muri gosipo bakajya kuremera umuntu rugagi yari abishinzwe ntabwo ndi kumwita dogiteri ubu yamufungisha ibyo byose hari akantu wohera kanakunze uvuga ati guhera kwa mutwe kwa mutwe wavaho ibyo byose wari ukomejeho kwa rubangura ndetse uza no kongera ati no muri serena hoteri noneho ushaka kugira ngo uhere kwa mutwe kwa mutwe ho mu makuru kuri iki cyangwa se mu buryo uhazi ho habera iki cyangwa se byatangiye gute ubona unatugarukizeho kuri serena aho byagenze bite kugira ngo mbere yuko bavayo cyangwa se mbere yuko bajyaho byagenze bite kwa mutwe rero ho habagamo n'abasitari mushuti nshuti wawe batima kaca yego uyu ni inshuti yawe yego yasengeyeyo ngo ndikugira mu bihuze na enterinimenti babyumve abantu yego ni ukuvuga ngo aho mwibuke mwibuke itsinda jasiti famiri yitwa yari mwe kola bahati na jimu iyo ni irya jasiti famiri iryo tsinda kola icyo gihe yabaga muri sawuzafurika ngo aiy jimy yibereye nyamirambo n'ubundi hariya bat arhaari ku mihanda ariko bat akaba ari wa muntu n'ubundi wakoraga amadiro ya just family. Numushabit. Numushabit mm. wa ni umushabitsi pe tunakimwubahira cyo no but azakugira kugira kuberako nawe bishopu rugagi uburyo yaratangiye kwamamara ubundi bamuragije bamuragije rusengero muri bibiri na cumi na kabiri isengero ubundi ni iry'umuntu nyuma kitonga yesi akibishopu kitonga rero arisoromu n'umva ngo ni uwo kenya ridimu rigosipo caci ni iya akibishopu kitonga uwo muri kenya ni ukuvuga ngo rero yaje mu iryo dini ryaje mu rwanda muri mirongo icyenda na rimwe n'atari mirongo icyenda na gatatu mu rwanda noneho barishinga rugagi muri bibiri na cumi na kabiri aba umuyobozi waryo hano mu rwanda muri bibiri na cumi na kabiri ni burundu ni burundu buriya ni urishinzwe naho rirahari noneho abantu rero bakomeza gukwirakwiza na sipikiresheni zi ngo yagiye ngo yahabwe imodoka ngo yambure abantu ngo agahabwe imodoka iyo modoka bavuga yayihawe na bishopu kitonga wa wundi wa wa wundi nyir'i cac ashumbishije urusengero buriya araragiye ntabwo urusengero ari urwe yabayeho nk'abandi bose basenga nk'umupuru w'abatumuye ubwo ni inama ya ya kitonga yego yego noneho nyuma yaho ngaho baza bishopu nawe yari yaratangiye kwegera buriya babavuga butumwa noneho iyo watangiye gukoresha ibintu bya videwo urabizi biroroshye guhita wamamara yego ariko akenera abasitari bazajya bamuba hafi ariko bati nawe urabizi ntabwo yoroshye ku bintu bya dira ni umudira cyane kandi twibuke inyuma no muri pirimusi guma guma supasita mwibuke ko bavuga jasiti familiya avugwagaho amarozi yego batiravaga ajya gusengera kwa rugagi rugagi amwemerera amadorari magana atatu batira afite intebe naramwiboneraga batira afite intebe inyuma ya rugagi batisumura ururimbi wo kwa rugagi sumuterura ibiseke ngo ajye guturisha baratisumu bishopu baratisumuura ururimbi baratisumuuna uza sidirije wa corari bante yari ari aho ariko nta sirimba bante n'afite intebe inyuma ya bishopu ruganye yari ayifite yari ayifite rwose bante aho ngaho ariko bivugwa ko azamuye imbaraga yo kugira ngo jesiti famiri igire kamubake ari no mu nkundura yisenyuka ry'amagurupu urabyibuka nzigwa nziducika ziducika tugira dirimu boyizi niba nayo aba abantu boyizi nayo yari yiciyeho noneho bashaka gukora kamu bake ni ukuvuga dirimu boyizi yari yisigayeho mu kibuga nabo batameranye neza bati rero yagomba gushaka imbaraga z'uburyo just family ikora kamu bake ikagaruka mu kibuga kandi byari mu biganza byari mu biganza bya bati na rugage cyane ko yari afite ama yari abo yari isezeranyije ko bazatwara n'amakamba tubyo nabyo turaza kubigeraho ubwo bahabye rero asengera kwa rugage abona rero egisipateshoni zitandukanye na riyaliti ibyo yateganyaga kubona kwa rugagi bitandukanye nibyo abonye gurupi iranze ubwamamare buranze haje umwunduro yo gufunga insengero kuko zitujuje ibisabwa baramufunze kera kabaye barafunga urusengero ruba rwo kwa rubangura yego bishope nk'umuntu wari ufite amafaranga baraturaga purize eee baraturaga hano kwa rubangura baraturaga baraturaga pe njye nagiye gusengera icyo gihe hajya ejojado twari mu bintu bya sinema icyo gihe bari bafite n'iyitwa tivi seveni twajyagayo nk'aba kugira ngo tumenye iyo munsi yagira icyo tivi seveni ntabwo igikora ibyuma hagiye babigurishije mwiza ntujya bigurisha yongwe aha yongwe yongwe tv muri ya tv7 nayo abigurisha iyindi yihise uya yongwe tv amakuru mfite ni tv7 nyine nawe yongwe tv yabanje babanje kuyubaka muri muri ya sare yagurishije indi televiziyo nayo irashinze uyu munsi ntabyo uzi none abantu badukurikiye iyo movement noneo insengerobarazifunze urabizi bazifungiraga ubwiherero parikingi sound proofbsekugira urusengero oe rwo muri kigali kauba uiyenddti kamee kuryo ndenza ayimuri urusengero serena nubwa mbere urusengero mu rwanda rusengera muri hoteli ugera ngo muri hoteli nyenyeri eshanu serena noneho ugera aho uri kubyo ubyongera hoteli y'inyenyeri eshanu rwose yego redimu de gopo caci abacu ini serena hoteli muri serena hoteli njya gusenga rero nawe yego ko nagiyeyo nawe wari ufite agakiza wari ufite amavuta nawe nabonaga ari urw'abasirimu n'abana aha aho niho ngomba gusengera kandi ubwo icyo gihe nasengeraga muri adepere katabaro ariko uko ati ngomba kundi muri sere kubera ko nabonaga abantu babaremera n'abandi unseje ame ngewe ndinde nange bashobora kuzandemera bajya gusengera muri sere na hoteli njyayo niba ku munsi wa mbere njyayo hari haje yitwa arame minisitirizi bararirimba kuko bararirimba we bararirimba baratura mu ibaratura ibintu byo gutura kuri momo momo kode n'amabanki akawunti ntabwo byari bihari bazanaga idorari gutya bakarishyiraho bakazana urireba ndireba ariko aho ngaho harimo harimo n'abasitari urumva ntabwo bazga noneho urumva niba umusitari yaraje gusengera kwa rubangura none mu gihe serena urumva nawe urabizi akifungo k'abantu bo muri intayitayinimenti ahita avuga ati niyo ni purayidi yo kumubwira ngo ese usengera nsengera serena eee nonono ibyo biza biraba biraba bahati ariko we haza kuvuka bifu na rukagira yuko ibyo yamwijeje atabibonye gurupe ntigarutse ngo ikore akantu nibyo bahatigeze yafunze nyuma biranga uribuka wa mutipe w’i wundi wa wundi waje muri gasi eeee eeee ndamubona wi undi ndamubona suzi sonora wa mutipe undi ubyibushye bakoranye indirimbo yitwa jesupamu yitwa ngo boy igitipe rwose ubona gishinguye rero cy'ikibogare kinini kabisa eeee indirimbo yitwa single boy ubwo kurajya byari byanze kuza bati nawe jimmy nawe bidakunda bate banazemo abantu babiri rekitoma rekitoma yo gusimbura kuraca kuraca yari irimbaga ibyo biranze badi nibwo yateruye ikiganiro cyo kuvuga ibibi bya rugagi uburyo akorana n'imbaraga za ziri satanike uburyo akorana n'abapfumu bikaba bivugwa ko na badi ubwe bagenaga na rugagi muri za musanze noneho ibyo bivaho hazi nkundu ubwo turi muri ya sipiriti yuko bishopu yagenda yakundaga muvumenti zirimo abasitari ntego no kugira ngo abe toke ofu de siri kugira ngo avugwe nyine yiharire foronti pejenti nk'iminsi itatu y'ibitangazamakuru avuga ati shanona n'igihe uri kuvuga ati lisiti mya iminsi itatu haba haje rya rushanwa ryacu rya byuti pejenti irushanwa ry'ubwiza rwose mu isi rwanda nibwo hajemo misi shanita yego misi shanita baratimisi shanita yaraje kuhasengera ati ndavuze ngo ngo ibivuze ati bikugirirweho ati tesi ataramana atubaye iminsi aho naho ho nagiye gusenga yego ni ukuvuga ngo rwose uyu mukozi w'imana turamuzi muvumenti ze ngewe muzi guhera bibiri na cumi na karindwi gutyo eeh wumva igihe ati kandi aya mavuta ntago ari iki ntago ari ubuto ibyo rero bivaho amuhanuriye ko azaba amise byavuye ko ikamba ataribonye ariko akibivuga aba aho twese twagize gute twakomye amashyi turavuga ati manigirute muri ridimu rigosipo caci abacunguwe tubonye mise ibyo byari bitangiye gutwika abantu bare ntabwo babihaga agaciro ibintu byamisi mm. ariko kiragiye bari batangiye kubiha agaciro niho abana b'abantu bakomeye bavagamo ba misi niho za yama ya, ya, kampeni yo ya, gukora media tor ukabufite ukaba ufite umwana uri muri miss rwanda ugakoranya nk'abanyamakuru nka gaba ati uyu muntu agomba bagomba gusinzira banamurota cyaneio byagenda mu mumuheza ibiganiro kugira ngo agaragaze umushinga we none rero miss urumva eh. yaciye kuri televiziyo ko ngomba kuba nibyo bafunze insengero nabyo ibyo bintu ntibyakunda shanita wacu ababuze ikamba duhumbirwa haryanyibutsa icyo gihe twakoranaga buri n'uzahane n'imisotire z'uruhu ubwo icyo gihe n'inde waritwaye ni Liliane harya ubwo cyane inyuma yaho si ririyane se ni ririyane iradukunda ririyane w'amubuye n'ubwo haje kuza ikintu kitwaga kamemekaniye ikibazo na christian mba wari uwo mugabo numugarukireho ikintu rimuka ari mikorofone ye yonyine ntitumuvuge rego kuko mama warira iyo we yadusanze we no kuri iyo ofisi twikomereze wampfuraho ayo rero tube tubiretse reba ibintu turaduturuka haka ibi bintu byose iyo ibaze twikomereze eeee we hakisho biziti nayo zimazemo mpande mama muri kanga kumwumva wa minsi iradukunda ririyani noneho icyo kivaho irya minsi biba birapfuye ariko haza kuvugwa noneho nibwo misi jori yateguye isita afurika yegosha ari kumwe na diamond platinms muri tanzania shanita aba bayemisi isita afurika maze ndadaraza maze ndadira wacu rero bishopu dogita inosa rugage tumwita ati dada ndadadadadadadadadi nari nabivuze ntubaye mwisi se ati kamba ni ikamba nubwo atari herewe ku butaka bw'u rwanda ikamba ni ikamba ati bino nabivuze ibi bintu narabivuze ariko bikavugwa ko hari no kugira ngo abe minsi hari mu kuboko ikiganza kugira ngo kugira ngo yasezerano yahawe ritazapfa ubusa ritazabira ihuri ubwo bivuga ngo ikiganza cyakoze mu mufuka mvuga ngo w'iburyo nese nta kiganza cyakoramo umufuka w'ibumoso ngo bikure nabyo bivuga kugira ngo noneho nyuma yaje yahaje ati sinira nabivuze ko uzaba minsi yusi ubibereye mu ntuni Miss East Africa imana ibonye ko mu rwanda hadahagije ikugabije ikamba mu karere ati uzaze gutanga ituro ry'ishimwe uzaze gutanga ituro ry'ishimwe iri nshyamba mbibutsa ko ryari riyobowe na minsi jori amaze kwiyomora kwa Prince Kid ongeraho ngo icyakurikiyeho nuko twitaye kwikamba yahawe ariko iby'imodoka yemerewe nabyo bikaba ikibazo iby'imodoka ntari kubigeraho iby'imodoka noneho purenskidi purenskidi mubu wenyine mwize minsi jori yari yashinze ikintu kiruta icya purenskidi yego kiri intanashono kiri intanashono noneho ikindi kirimo dayamonde platinanzi ni ukuvuga ngo gushinga irushanwa ry'ubwiza ririmo diamond platinams ni ukuvuga ngo ufite wasafi yose midia niukuvugao ufite umuhanzi wose we muri wasafi mm. ukagira amnyamakuru wese we so, muri wasafi ukagira na influence ya diamond platinums una social media zose ukaba ububasha urumva umukobwa wacu uyarimindflbatekerejeko tugenda kwikambare ku bihembo rero by'imodoka ibihembo nabyo by'imodoka bivugwaho kugira ngo iboneke kuko rirarushanwa ntabwo ryari riri ryiyubaka rya lansitepu irishanwa ryari rije ako kanya ariko riza riri viyibarante ritwika mu itangazamakuru ariko fayinansho kapasiti yaryo iri rowe nta mafaranga bari bafite yego rwose cyane ko nka damundi ntabwo yaguha amafaranga ubwate ingende sita ubwayo rusange ubwayo bwanyu burandimu ugiye wugwanyije kuba igitangazamakuru cyacu ni burandi bivuze ngo nta mafaranga twebwe twaguha hari ibintu bita ngo guduwili ni ukuvuga ngo ibyo bita guduwili hari ukuntu gutya ukaba hano hari ahantu washinga butike umuntu wese uhimutse niyo yahava haza undi agahita akora ibizinesi igakomeza nta kibazo cyaba ntihabe icyuho iyo niyo gudu wiyo niyo gudu w'irida yamuntu yarajyane mu mushinga wa misi jori yego turagaruka kwa rugagi rero rugagi bivugwa ko yashyizemo n'imbaraga muri ya modoka kugira ngo agire uti ya masezerano ayakomereho si ni urukubyuma ni ku byuma yaba amasezerano yijejwe yuko minsi janita azaba mizi azahabwa ikamba akurikizwa ryo mu rwanda none rirenze ubu rwanda ribaye iryo mu karere bivuze iki rero Shanita wacu hagomba kubona n'iyi modoka iyi modoka kugira ngo turinde amasezerano yatangiwe muri ridimu rigosipo caci abacunguwe ni uko n'iyi modoka igomba gusohoka kandi irasaba kugira ngo ukuboko kw'iburyo gufate mu kuki mu mufuka w'iki w'iburyo batanga iki amafaranga muri make niba ari amasezerano niba ariyo atariyo niba ariyo atariyo sharita byungukiramo haza supekilesheni zo kuvuga ngo bamuhaye ngo imodoka ngo ya feke ngo ya biswi ngo ya hindugo ntawe twe twita ku modoka n'ubundi twita kuri moteri cyane yego ibyo biraba noneho rugagi ubwo muvumento yo kuva muri serena nayo tuyivuge ntiyobwo tujya tuyikomezaho ibintu bijya mu tujye tubinyuramo gutya dukomeza tujya mu mujyi w'imana we hejuru muri serena rero ni ukuntu byagenze kugira ngo avemangwe ko nta rusengero rwemewe gukorera muri hoteli bikavugwa ko yishyuraga miliyoni hagati y'imwe n'ebyiri buri munsi hajya hakurikiyeho hakurikiyeho minyoni muri serena minyoni niyo waje guhita akurikiraho urumva ko ubwo isengero bamaze kuzifunga E, ubsib amarkudahay ariagiye kuza hubwo e. e. mm. milion akavugaati ronge ngeye kujya nerenyirizah abantu no, no, no kugira ngo uhazemo wabag ufite ibyo usabwa cyangwaseeiho e. amafaranga yo kwishyura uyo timu yukoekongerahuko mu bintu byatumye icyo gihe rugajya ru, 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 va mm. hariya hari harimo n'ikibazo cy'amikoro ngo kubera yuko mm. niba iminyoni yaraje amafaranga nundi akayishyura y’uko uwo munsi ugera hari aho byasabaga kugira ngo wese ya waje azanye n'amaguru ye atange bitanu kandi ntabyafite kandi dukeneye no kwishyura n'iki na hoteri kandi n'amazi yo muri sereni iyo uyabuze ukata kuri tuwalete ukagaruka twikomereze ibyo bivaho bivuyeho nibwo twumvise ngo rugagi ngo yahunze ahunga iki kureshoni maka nyuma rero tububona ejo bundi yagarutse aciye mu bitangazamakuru kugira ngo mbasobanurire abantu yisaga sikovya nawe ariko sikovya nawe abaje muri ya kesi yavugwa ko yari afite imodoka ya miliyoni magana abiri mirongo inani nge ntemera kubera ko nta fagitire afite yego niho imbyemera avuga ko uru afite urusengero i muhanga urusengero rwibereye mu ruhango avuga ko urusengero ari urwa rugagi ntabwo ari urwe urwa bishopu kitonga ngo ni umukikuye uyunguyu muri kenya bagira ibintu by'amoko abakikuye abamasaye ibyo byose biza kwerekana ko yabeshye ikinyoma tuzezeze noneho rugagiwe ejo bundi yatwibwiriye ko hariho n'abanyamakuru mu rwanda bamutera ubwoba bamusaba iki amafaranga atiduhereza amafaranga cyangwa tuvuge ibinibi n'ibinibi nibi nabo akagira gute akayabimba twikomereze ibyo rero byasanga ari ishyize mu nyurabwenge sinzi niba sikovya ari muri ako gacu ariko nawe wamushyira kubera iki bundi se iriya nkuru yo kuvuga ko atakoze urusengero yari gufasha iki tuvuga ko yari mu nkundara yindi yo gufunga insengero ubundi sikovya yavuga ko rugagi yagombaga aya mafaranga miliyoni magana abiri mirongo inani yagombaga gushingamo urusengero abwirwa n'iki bigeti y'urusengero rwa rugagia kandi narwagira ko nta rusengero ufite ukaba utari umu sikovya ni umwangirikani ukaba utari umukristo wo muri redimu de go supo caca abacunguwe umenya gute bajeti hu ayi yu yesi urindeho kumenya bije ya Bishop rugage ku buryo imodoka atayigenewe ahubwo akwiye kugira ku urusengero turagaruka inyuma ho gatore twisubire rero urebuka jantiji deho ari muri keti radiyo agikora akora dokimateri nziza cyane ivuga kuri b shopu rugagi imodoka hinduranya y'umutuku nziza benzi nindi noneho bakayibona babikoraho uburyo buriya muri rudimu rigosipo hari indirimbo ni ukuvuga ngo niyo waba uvuye ku muhanda utazi ari ubwa mbere winjiye mu rusengero barimbaga indirimbo zigizwe n'amagambo nkabiri wenda kongera urubago batiraga amakorasiyo andi ndiyabakiro bue ubona indirimbo za hilsonga healing, za healing hey. wenda bakajya barrima indirimbo zifitekamagambo abiri kugira ngo uhite wisangamo nubwo wenda yeah, tuzajya bari ijuru kureba bariihebirmvayo n'indirimbo yoroshye ntakubhakabaho yes ubu ngubu ugomba kwanima kureba aba ariyo ibyo ngibyo ni ukubarira imbaga ku buryo byoroheye umuntu wese guhita yisangamo kandi bakarimba za ndirimbo zizwi n'abantu bose ariko amagambo nk'abiri undi akayira ati kumva atinda kumva papa ibyo ngibyo bigamaho yego noneho iyo dokimantire yarabaye niba ajanti bivugwa ko nawe bari bamukandiye akanyenyeri kugira ngo ayikore iyo dokimenteri yari irimo ubusobanuro bwa bishopu rugagi n'uburyo na situragica y'urusengero ukuntu imeze bavuga ati abisobanura byose bivuga ko jean titide nawe bari bamukandiye akanyenyeri simbiza kugira ngo kuri iyo dokimenteri kuko iyo yakurikiranwe n'imwe yo muri korodoro ntashaka kugarukaho ibyo bibaho iyi skanda rero yabyukije byose yabyukije ibya bati bya shanita nibya misi josiani nawe yajemo nawe rwose ak udora umuntu wibagiwe kukiuribagirwa berite ariko betpaduo ya bronze nawe azamu bari afite ikiganiro cyiza cyane twakurikiraga agacye twa magazine na rero iri pake yari agezweho icyo gihe mu bintu by'imyidagaduro kandi rugage mwibuke ko nk'uko tunabivuze mbere yiyegerezaga ibyamamare yego eee iri pake nawe yaje muri uwo mujyo barashaka amafaranga bivuga ngo ibyamamare bishobora gukorera imana bifite imbaraga bifite imbaraga y'iyo imfurwense abantu bari ari abantu batanga atekereza buriya ntuzabona poroje bazanye n'umusitari utazajya ngo ni impuwe unyibukije undi muntu we niya ngire se arya si y'abagariyo eeeh niya ngire se yasengeye mbere y'uko ajya kwa surutane eeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeehe heeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeehe heeeeheeeeheeeeheeeehe heeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeeheeeehe ibyo bivaho iyi boro noneho iyi saga ya sikovya yazanye kuki yaje rero ikitwara uko nguko bishopu irugagi inosa yivugira ko we hari abanyamakuru hano mu rwanda baza bamutereje ubwoba bamusaba amafaranga ibibiza biba biza kumera nk'ibyo tubamo muri shopu uyu munsi muhire akaba afite videwo yanjye wenda nimereye ukuntu yakenera icupa agahita inyandikira ngo berita we ngo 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 ibi biri y'ibihumbi ijana ngo cyangwa nange videwo hanze ibyo bintu umuramari bikora muri show shopu izi buranasabwe yarwanye nabyo buriya muri kiriya gihe yeee birararaye yarwanye nayo mbere y'uko nyuma y'uko iriya videwo isohoka nawe yarwanye nabyo ibi bintu rero barabigira ibi nibyo biri byabaye kuri bishopu rugagi Bishop rugagi aba yandikiye sikovya ati se kuri gutangaza ibihuha ukaba uri ku ntereranye n'abakirisitu ubu ngubu bishopu rugagi aba muri canada hano mu rwanda nawe urumva baramuzi ni umuntu wasengiye abantu kuko uri kunsi byawe ukaba udafite amakuru waretse nka guha amakuru ya nyayo yanga kumusubiza na mwawo rwagasabo yanga kumusubiza bikomeza muri remidiyakuriya amwandikira ubugira kabiri yanga kumusubiza ipaka abije muri mediya ntibonoro bishopu nawe ntiyaripfa ndatisha ijuru ijuru ntuzarigeramo n'utaza kunsaba imbabazi ariko se bishopu ni wowe utanga ijuru ni wowe urigena ni wowe urigena cyangwa itabobo ni wowe ucyandika mufite ufite wino yacyo ntabwo ari ugusuzugura n'umwuka wawe ni wera n'amavuta pe ariko se atendensi lisite yo mu ijoro ni wowe uyikora kweshoni maka ino rero ni iterambwoba ryo kumva ko ngo umuntu atazagera mu ijoro ngo kubera ni ibikangisho nawe muri gukangana bose ni abanyamafaranga mubi Bishopu ni umunyamafaranga yego ntabizi ibyo rero biza guhaka iki sikovya abatewe amabuye n'abanyamakuru n'abandi bantu n'abandi bantu bavuga ati umuntu nka bishopu ntabwo agakwiye kumwubahuka muri ubwo buryo sikovya agendeye mu murongo wa murongo wo gutangaza amacaca yafunze nurwarugagi rugenderamo ati se ubu koko uyu muntu waguze imodoka ya miliyoni magana abiri mirongo inani urusengero rwe rwarufunze ati ni niguta atagomba kugurisha imodoka akubaka urusengero tukibaza ngo kandi tugaruka inyuma urusengero ni urwa minigo siporo di mu ducaca ni urwa aki kitonga yego ntabwo bivuze ko nubwo ahe rugajya rukagira ibikorwa byarwo mu rwanda ariko ntabwo construction activities intaguza agakwe gukorwa na rugagi mu mafaranga ari person yego ibyo bibaho none rero ukuri guhari kuri sikovya sinzi niba ari muri iyi timu nayo itera rugagi ubwoba ngo imuhe amafaranga ariko ku kuri guhari wamushyiramo nawe none niba rugag ari amwihariko gutangaza amakuru ya rongo imfomeshenzi akanga ni byo ni wabisobanura none rero mushuti wawe bati nawe uyu munsi yagarutse asigiriza rugagi niba ashaka andi mafaranga niba ashaka kugaruza none se ko ari dadi we urumva wavuga dadi nabi ariko shasha ariko shasha bizaba mosika buri buri wese yari yagwasaga n'izindi nayo bahati yicaraga inyuma ya rugagi neza neza akazi k'ububonzi adakora akazi ntabwo ari ububonzi ubuyobozi abaciriritse bahati dore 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 ahantu yicaye biganje i kigali vuba mennyere ko inyuma yenda y'umuntu niwe wicara umubonsa nka kumwe mubi cyane yicara inyuma ya bruce meroni eee ojyada ni ukuvuga hano nicaye bahati yabaga ari inyuma yego cyane umwana we kuba wagira ngo ni n'umwana we yego abana ni nawe witwazaga ya bibiri yaye nabyo byanacoboka birashoboka nuko ibyaro kagiye bimeze bivuze iki isomo riri muri ibi bintu ni uko aba pasiteri mugiye mubatera ubwoba bagiye babaha amafaranga reka ntabwo ubushobozi mfite bwo gutera pasiteri ubwoba icyo cyagiye gihangwa n'amategeko duhitira kowenishingi maka murangira muzamuca ibyo bikangisho byanyu ariko aba pasitiri we bafite amafaranga ukuntu se na pasita crode arayafite ntayafite nzabakoraho operasiyo we n'uwitwa pasita Claude burijite n'uwitwa mukabadege n'uwitwa joel iyobokamana byorohere ntayikora mu mutabazi haba ahantu n'akazi ko umuntu akora yee ngo hari ukuntu buriya bazanze pirimeri yanjye nizi ngo hari ukuntu ngo kumanaginga ubwamamare no kuba uzi kuvuga cyane yorokanse yawe rwose uzi kuvuga cyane noneho ukaba ufite ubwo bwamamare noneho ukaba ufite n'amashuri make ngo ibyo bintu bidahura ahita abihujuza nuko ngo sikovye afite amashuri make muri make njyewe nabonye ko atari ikibazo cy'amashuri make ahubwo mutabaza kugira ngo akandirwe akanyenyeri na bishopu muri make mutabaza ari kuvugira sikovye ari kuvugira bishopu ubwo ni ijwi rye rero ni ukugira ngo amukandire akanyenyeri n'ubundi iyo muvumenti z'utunyenyeri turazimenyereye ubone se ko mobayiro mani yatayiborotse byatwara ikirahure muzakamukandiye ntacyo aryo rubingo se ahubwo iki bintu ukuze asabya sikove ngo ngonga afite amashuri make ngo urwego rw'imitekerereze ngo ahubwo ngo nta kuntu aba atagerageje ati nkurikije n'ivu y'amashuri yawe n'ukuntu uvuga n'uburyo wamamaye n'uburyo usobanuramo ibintu nta kuba utagerageje intwari ntwari nonewe wize neza bigenda bite ko tujya twumva imigani bajya baca ngo ngo abize ngo nibo bagize gute urwego rwe uruhe ngo ni enjeniyeri a constriction size muri kisi nzi ko mantere nabonye nabonye kuri iriya nuza bavuga ngo ngo wahise ngo wabanye ngo wabanje ukarwanya uruganda arwaye n'umugore wawe w'intuza w'igicumbi wowe nshira basigaye banatera kubera ko abanyarwanda turi babizi ko basigaye batera ku manteri ngo agende yishyure yanjye ati ye n'umiwe yo ku mantere nawe wayibonye iiii mutaza kuri ikiganza bagahita bajya ngo ugende ubanze wishyure yanjye ngo twumvise ko n'umugore ngo bitameze neza iyi mihanda hari ikintu nyamwira abantu internet never forget iyi mihanda mwirirwamo ntijya yibagirwa nuko ibya sikovya birarangiye ubu uyu munsi ari mu bwongereza ni tuzi wagwane mu bwongereza mu furansa mu bwongereza mu furanse muri furanse eee muri furanse bwawe nawe louise mushikiwabo aramukandira akanyenyeri si umuyobozi wabyo ni umufurankofu ni harya nawe cyaneee uriya niyehe uko ngiye kubona mbona imihanda mbona witwa gasaro mbona nahagarutse kuri iyi mihanda yacu mba ndumiwe ntibaze se gasaro ubundi akora iki nakora umuziki ntabwo nzi ko akora umuziki ntabwo ari umufashoniste wenda ntabwo ari umugetaliste ntabwo ari umuraperi si umuporoduza ntibaza kuba yarajyanye n'umuntu nabwo bakaba batarakuze dna bivuga yuko agomba kugaruka ariyo sitore agomba guhoza mu matwi y'abanyarwanda ubundi ibintu gasore bimaze imyaka icyenda kandi umwana afite imyaka ingahe ariko abantu abantu batabizi iyi nkuru ya burusimeride uzikizamo murungisabe na emmy hazamo emi cyane na murungisabe ni ukuvuga ngo murungi bya brusi merod ubundi on'uburyo nyizeromb urahony nyihera iyi nkuru irimo Jarasi irimo sabe irimo Emi irimo n'abaproduse ba aizoplo na ba T brown sha ako man kuvugarese kuki abayijemo benshi na Muri muri make make hano bavuga mu kinyarwanda ngo wakirigiswe na benshi ntamenye uwo amusekeje gasarodiye ari ntabwo yamenye uwo ahubwo yarebyemo iki bigi fishi cyangwa ni kati fishi cyangwa ni kati fishi yarebyemo umuntu wavuga agakanda akanyenyeri wavuga akabavuga nyine ukavuga ati niyo nabivuga yamfashe ariko bivugwa ko yahiwe n'abantu benshi abo bose navuze barimo noneho bakareba umuntu umuntu ufite sipotirayiti ya danje n'iyindi navuga bikagira pawa burusimerode mbese ni nka kumwe igiti aba ari kigufi ariko ubasha kukihurira ukareba agashami witendeka aho gahameye uvuga ati uyunguyu rero niwe nafata noneho iyi nkora aho ihurira na jrc ni uko buru gasorodiya nabo muri uganda bruce melody bruce melody urabizi akurana ibiganiro byinshi na jelous jelous yarabuye bruce melody ati se ko mu rwanda bagiye kugabaho ibitero byo kugusebya wagiye kureba agasorodiya muri uganda ukamukandira akanyenyeri ukagaruka ibyo byarabaye niyo movumenti ariwe numvise ngo ingurungo y'ijoro ngo ry'igitondo cya kare makuru ngo bari bateye kamera ngo zimeze gutya ahaaa kuri airpod eeee bruce melody ntiyabahe n'iteriviyo nayo nago yanyuze hafi hariya niyo aribwo nk'umwana w'i kanombe ahita yigendera ngo abanyamakuru abanyamakuru bataye imboko ngo batashye banamasa rwose kubera ko impamvu bruce melody yabikoze none se ari gusobanura ngo avuye ko yari avuye kureba diane none se ikibazo cy'amatsiko njya nibaza umuntu njya mbona ufite izina nabasha gusoma neza cyane yuko ngeye ntabwo na neza njya mbona wita ngo niba ari niba ari niba ari hirya ni god god fata eee uriya mugabo we ni meya yigize umuvugizi umuvugizi wa hehe urumva hari ukuntu kuri kuri izi sosho media uwo tuzi ni umuvugizi tuzi ni umu yigize umuvugizi w'amakesi umuvugizi w'amakesi yose abamo haba yabaye politiki yaba ya shopu bizwi ibintu byose none mu bibazo amaze gukemura n'ibingaye nabyo none ari gutanga ni ugutanga konti ndetse n'iyinjiza nawe ariyinjiza exe uramwishyura no kugira iyo sportlite none waranguze ahubwo muri iyi nkuru usigamo brunize emmy emmy kinigi naganiye n'umushuti wanjye daniel reymo wakoze mu gihe ndamwaza ni se ko hari bifu ya emmy ikinage na bruce meridi inkuru zo mu gihe zivuga bruce meridi zigenda bite kandi emmy ikinage akaba ari we hod cyangwa se head of department cyangwa se umuyobozi we w'iyo department y'imyidagaduro mu gihe bigenda bite kandi adacanewaka na bruce meridi Daniel rurera amarambwira ati ntabwo ari we cifu edita iyo ukoze inkuru wihereza cifu edita akarivinga agahita guhereza guha wahedi muri gasoka muri make burusime emmy ikintege kuri kuri burusimerode nkuko burusimerode nayo ntacyo yamwangizaho birashoboka mbese nta mwima ibiganiro mbese ni ngombwa ngo ubundi ni kamara mbese iyo burusimerode akora ibiganiro ahantu habiri kwa irene kwa jarasi ubu se niwe udakeneye egisikurisivu y'imikurire ku gihenga yizanye reka byongera pawu ntange nzakiye umusaba niba ari uko ubu se niwe udakeneye interiviyu ya jo boyi na bruce melody ntabwo yayibona reka nk'iyo itangazamakuru iyo ukorana n'abantu badanje bafite amazina akomeye n'abakire n'ibiki byongerare icyo bita keredibiriti mu kazi ngirirwe icyizere ntiwabibonye kwa sherifu iriho hese aterura n'uwitwa fredisonika nyiri african leadership univsity akumuzana kuri tebo biba bivuze ikintu kinini aba ambasaderi bose uwo ntabonye ni uwa israel Ibi bivuze ikintu kinini na emmy rero aba akeneye exclusive ya bruce mellon kugira ngo agire agaciro mu gihe ibibyishwe ni ikirero ni uko emmy ngo yafashije bruce melody mu gihe kinini agitangira robiziyo yatangiye abekinga babandi baririmba inyuma muri guma guma kuvuga tujye tuvuga ibyo kiyede tubireke kuba yakoze kwa majide blake no kuba yarabaye muziki porodusa tube tubiretse ariko dutangire muri guma guma abekinga ahubwo n'ejo bundi ndi kuri twa tumega twangiye tw'ijoro ntagiye kumva numva umuntu witwa dumba muzafaru nkumva aravuze atiburiya rero atiburiya bruce meridi gukora nawe deal atiburiya nawe nimunyazibunyazi ati niba deal ihagaze miliyoni icumi atashakoze akaguriza mirongo itanu yabwiye ko akabya bruce meridi ejobundi yaha exed na miliyoni icumi nguke ntabwo wanyuze postinzi nguke nkukansubiremo indehereza miliyoni icumi bruce melody yahaye ndeyahaye exidira uyu washinjwaga wabaye umwere washinjwaga kwiba telefone ya the ben burundi yamuhaye miliyoni icumi reka nawe hakwa miliyoni icumi urazizi mwana mani uswa ahantu mba nkanuye amaso yamuhaye miliyoni icumi uzaba ze exidira webonye se iyo transaction mbego ko mara na iyo transaction none umbwira ko bruce melodry reka mbabwire ntabwo yirengagiza abantu bakoranyiriga ahubwo hari ukuntu bazana ubwenge bwinshi kwa kundi urabizi muri shopu bize hazamo ubwenge bwinshi nicyo bamwe bazira ababizira ni bande muyoboke eeee nk'ayo mafaranga kuyatunga kuri mobayiro mani biremewe hehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehe hehe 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 bruce melody yahaye miliyoni icumi x diraman urumva muhi burije wakenye imwe yo mu gatelefoni reka reka ibyo ntabwo turimo uba twite ku mpamvu yamuhaye amafaranga ariko yamuhaye ati uru mujama wanjye yazihaye ati genda wikenure ukenyeye miliyoni icumi ahubwo nange izo miliyoni icumi rero zihita zizo ndahita mpare aha kandi bivugwa ko telefone ya mvn kugira ngo yibwe byari muri wani fifutive eyemu niko byavugwaga ngo turagenda duhuza amateka ibintu bya shopu biza ibyacu ese ni igihembo nkiki koresheni maka tuba cyashyira tuba tugaruka umuntu wo muri shopu zikombazi waguha miliyoni icumi fo nafin n'ibihumbi icumi ni ikibazo niba kibitanga neza kujya muri purayesi komferensi bakaduha ibihumbi icumi nabyo bibona babiri nabyo bikabona bake miliyoni icumi zije zite uyu musore w'i kanombe utanze miliyoni icumi witatura atari kuri korikorabo

nyine yafashije brs ku kunyarwanda vakunyarwanda ajya rero turi gniwe wamukrauueturi inkuru ziri tomoye ariko brs melod o ntiyamwituran murebere mu kimpuwe mugitabo ibyo byose rero biza bikurira amabif akaba ariwe ngo bivuga ko we ariwe wsee ati nagmezi hanze uko biba bimeze muhi yari ayo makuru si bwa nituba tubavunguriye hora turabaye abahaye tubahaye ubwino we mvuga amakuru mpagazeho afite na fagiti ibihamya batwarayo reka tubashimire cyane tubabwira ngo turabakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mu mujye tujyemo tubwira ibiganiro byacu bimeze gute

are wakoze cyane ndagushimiye urakoze cyane muhire johnson dapromora ngo nubwongo indirimbo ya bsemeodwbizatuma atamakorabo ikiganiro cya bruce <laughs> melodi we uzarinda upfa utakibonye